Umva se yewe, hagarara nkubwire. None se ngo bimeze bite? Ariko nawe ndekurandagiye ni neza. Uri kuja se ngo tubyara? Njyana nawe kwandi kujise nawe ukaji turahurira. Nanasubira inyuma da. Nukasubira. Nubundi umuntu nari ngiye kureba yarambwiye ngo ntawe uriyo. Nakubwiye ntawe uriyo, urakomeza. Nakubwiye ntawe Bibaye uriyo. ngombwa ko nsubira inyuma. Utari wasubiye yose utarambona. Ndakubonye noneho bihita bihumira kumira. Oya. None Ariko have ikisi. Witwa nde? Birakureba se? Sinshaka ko tumenyana. Oya nje oya. Kubera iki? Weho umva bari no kumamagara. Bandise abo bakupa babwira kudahana. Mbabarira ariko. Nyine sha wakwemeye wakwemera tukajana. Amahoro sibwo nta n'isoni gifite. None se harya ngo bimeze bite? Ikisi ariko nje nakubwiye ngo nkurimo ideni. Nyine nje nshaka ko twiganira. Nje ngana nawe ufite agasura garute nk'ak'indege nta soni. Isura se ni ibiki? Yeah. Ubu se wowe ufite iyihe? Reba ariko reba aya Ubwo imeze- matama we bwarahombanye ego. Ubwo niba imeze nk'indege ubwo Eh. ikintu cyiza kiruta indege ni Akawe kuko yawe. karahombanye karahombana karahombana. Umva se reka tuve mu iyi. Oya washito ntabwo ndi kumwe nawe nje ndagiye. Ugiye he? Iyi birakureba. Mbese ubwo urankatiye tugera. Wowe ufite agasura garute n'utwanwa wagira n'utwihene wowe ntacyo navugana nawe ntakirambiwe. Sha ngaho igendere tu. Hoshi. Sibyo ko nawe nta mukobwa ukurimo. Ntaba ariyo habe na gato. Igende. Shaka umukobwa w'inzobe ariko ndi guhura n'ibikara gusa. Ubu ndabigenza nte ko uwo ndi kubona ari kunyanga w'inzobe nabona igikara akaba aricyo kinkura nkomeze ngendane. Undi asanga ariyora nkanihuta ariko ntayansiga ndabizi ntayansiga araba ariyo ntago yansiga ndabizi. Musore ngwino yigire. Uri kunshaka iki? Ngwino yigire. Ngo? Bangu. Ngo? Ngwino nkubwire ariko. Ubwira uri kumbaza ibiki wowe? Kuba wimejeje naguye ikinsohoye amakuru se? Amakuru kuki yambaza? Sha twari tuburanye. Njye nawe se? Njye nawe nyine. Haryana uri kumbaza iki wowe ho? Ndi kukubwira ngo twari tuburanye. Njye nawe? Njye nawe pe. Twahuriye hehe? Twari tuburanye pe. Mbona ntakuzi. Mwako reba ukuntu Imana ikora ibitangaza. Reba duhuriye ahantu hari n'indabo. Indabo zivuze iki guhura njye nawe? Mfite na fone ahubwo. Telefone se? Mbese hano hantu turava tutifotoye? Ntibazwa. Hari ibintu ndi kwiringira. Hano hantu ntabwo turava Njye ntacyo tutifotoye. mfitanye nawe mbabarira akanigendere tu. Ntacyo Zitongeye mfitanye. gushaka hapi habe na gito. Kugenda. Uri Gusa kugenda. ubwo umpamagariye iki? Ngo nindi kwigendera ukambwira ngo ngwino igire igire igire. Mbese ndaguhamagaye uraza. Twari ndari ndi kukuririmbira cyangwa Nyine twari nshaka tukuganira. iki? Nshaka iki nicyo ndi kukubaza. Mbese wibagiwe ko twigeze no kumenya. Nakareka. Umuntu nkawe nje ntago menyeraga n'abantu nk'aba b'ibikara bimeze gutya. Ubu nawe ndi igikara nkakundana na kantu nk'aka ngaka. Ahapfa urambabarira twabwo kananiye. Kugira ubwo bukagenda garuka hano. Ubwo si bw'iki wari umwaka Garuka nyine. w'igendeye. Uzi ibintu ngiye kukubwira. Garuka. Bwira nkubwire. Umukobwa we namenye sinzi icyo nshaka. None iki? Sinzi ikintu ngushaka. Ahubwo Mbese nshaka ubwo iki? urirebye ubona uri umusore mwiza bari kugenda bari guhagarika Nyine gushaka nshaka n'inzoga. iki? Ushaka inzoga. Ubu nashaka kungutereta nto nagutereta pe. Ubu se urarebye usanga ngewe umukobwa umeze nkanjye nakundana nawe mayibobo do. Ubukweto bwagize ute? Si wowe. Kameze nk'inyereka ko nta kiganiro na kimwe wagirana nanjye. Ubwo sinzi impamvu utari no kugenda. Nese wari umpamagaye ngo nze umbwire n'ubwo umbwinga iki? Ndaguhamagaye ngo Umpamagariye kubona tuganire, aho utanabanjije wakumva ikintu ngiye kukubwira. Ntabwo nakundana nawe. Ntabwo wakundana nanjye se ubundi wari uzi ko ngiye kukubwira ibintu bijyanye n'urukundo. None ushaka iki? Eh. Cyaza kubera ko nta business n'imwe ugira, nta kandi kazi na kamwe ukora, wiguherera wumva ko nta muntu n'umwe waguhamagarira ikintu kizima atari urukundo. Nane twarusha gusa, wowe wampamagara ikihe kindi? Iyo witonda se ukamanza ukareka kubyina imbere y'umuziki, ukamanza ukamenya n'ikintu ngushakiye. Nicyo, mbabarira rero, reka nigendere, nshaka hirya. Genda, n'ubundi ukwimye ibishyimbo bakurinze imizi. Wamaze. Genda, ntibibaye. Inzobe bukara bukaza buri kunyirundi imbere zira. Ariko kujya umuntu aba ashaka ibibaya hakaza intaraga zonyine. Wamaze, ni akazi kawe. Ayiwe. Reka Data. nigendere, nta gihe mfitanye na wa mukobwa, mfite ibyo ngiyemo. Genda nyine, komeza werere nk'umugisha muke. Nawe komeza ucangare mu. Kameze nk'umusure ugiye konera umutindi. Yego, turaziragwira. Yewe, buriya kararebye kabona ndagahagaritse ngo ashatse arahamagaritse ngo wayiranga utarunakwiriye. Ntabwo nari nzi uko n'abakobwa inzara ibaryaga. Ndarushe, kambe nicaye hano, wenda ninduhuka ndagenda. Bamwana wumvise ngo waterese imana, niyo mpamvu wabonye ako gapantaro bayiteretaga gute? Simana. Urabibona none do naje ndi kubyanga. Urabibwira ura. Hari umukobwa wazimiriye mu ishyamba. Kari mwiza. Ni mwiza tuje kumubwira. Ko uri gikuru? Uri gikuru? No, ndi gikuru nziga. Yamukobwa. Yamukobwa. Mubyutse mwayasinziye. Yamukobwa. Oya, ibyo biteke byo bisa nabi. Yamukobwa. Kwasuhuza abantu. Mubyutse. Ubugenda. Mubyutse. Yewe. Komera cyane. Twaraburanye. Reka kuba ukunze abantu nisinzire ngoge. Urajyanye ngo ndi kukugura akabenzi muri Ese nkaburesha n'ishazi inyoni zariye uri kumbwira. Izo ntatakirasha n'isazi, ndetse naje ndesha n'isazi inyoni zariye. Ubona ko warabyishuka. Yicariye hano sha. Dore uwo nikundiye. Dore uwo nikundiye sha. Ubona nicaye mukagira ndindi kagufi nkawe. Reba uru rukweto nakuguriye. Ntabwo uzagwambara meza. Agurirwa isanduku ubwo se Ubona ndesha nawe. Ukora kimwe cyose ubona cyarabyibushye. Ubona ndesha nawe. Ikimuga ni ikimuga ndesha nawe. Ntabwo arasha nawe, ariko nawe ushobora. Dore uwo nikundiye. Kadani. Amba amahoro nigenda kugura zuri kuntekereza. Waruzingwa imvi imbere. Mfite inzu nziza irimo n'amakaro. Ewana niwe Imana yari yarayigejeje. Nyamya akantu gusa wambonana nawe ntiyavuga ko nagufashe ku ngufu karesha. Imvi imbere waruzingwa. Gusa ushaka iki kintu? Uguriye inkweto kandi uri kubona yagukwiye. Dore uko karesha n'ivuze. Ayiwe. Nayiguriye mu ntuza. Ufite nyoko? Hanze. Ufite nyoko? Ufite nyoko? Mvi imbere waruzingwa, mvi imbere. Iki kintu ushaka ni iki? Ikintu ushaka ni igiki? Ntacyo, ni uko wagenda. Nagenda Ngusiga nyine nanajya se wansiga. Tujyane nko kugura akabenzi buri resitora. Siko nakubwiye. Ntabwo nshaka akabenzi. Mbese. Ururu we desa. Nakubwiye ati kuri telefone yawe. Njye na telefone si. Na telefone ufite. Njye naje kuyabikuza none sinjye ko ndi umukire ko banzi. Umukire uresha nk'imashini yo kuri lisani nta soni ufite. Nta soni ufite. Ubwo kaka yakure. Ntumurikire ndakwije. Ndaje kananje kubikuza ndaje. Iyawe nyine ubundi uroshe, ariko kagombye kugenda turashaka utuntu tw'udukobwa. Nje mfite telefone. Noneho nitunamubona ahita aduha nimero. Ati kadugira inzira nimero Tube twicaye hano ku itegero none. Tutegereze noneho ubundi original. Icara nk'abazi uwo dutegereje. Ngo ngwiki? Nasi kubona njyewe ushaka umukobwa ari njye uricara hasi. Icara. Reka tube turi kwifotora mbega. Gira guca ukuboko ndi bizaga imbere. Uku. Dore nkuko ngenda wehura buri umukobwa nje ndi umuhungu. Tumeze gutya. Abawe ntabwo uri kugaragara mu maso. Ahantu haratuje mwana, ariko naza. Naza ewe da. Uhita ugenda nje nsigaye ndi kwifotoza. Nje kadugira ahubwo ni nje urasigarana nawe. Ibi kandi ibyo dupfa. Uragenda nje nsigarane nawe twifotore ibintu bikomeye. Uzi n'ikindi? Iyo telefone uraba uyibitse. Nje none ko nta telefone mfite. Nuko nyibika kandi ari irakurura umukobwa. Wenda nagararebera kuri telefone. Arabona mfite agasima. Njenzi icyo bakura. Araza ariko ubwo ati nje nshaka kadugiye. None naze kubwo ashaka kimasa. Nta mu byati kimasa yarashaje kandi akiri umusore. Nanje ndavuga ko bakugonze sha nago wazaza uri kubira. Sinje ko bangonze ngakira. Abundi original rekaze. Rekaze maze nkwereke. Tugenda nyine nanje nsigare ndi kuvuga. Wewe urabugiye ahubwo byari biraba byiza unsigiye ni telefone. Kamwanda tukifatana uko ngwerekezaga nje n'inkugore wewe kushaka kungora. Imba nkubwemerekeza twicara hano kwitegera. Ubundi araza ari kwihitiramo. Urahita wumva ati nje nshaka kadugiye. Kandi ari nabwo bwa mbere ambonye. Aya nako yaza ari we hashaka. Ewe tsura buri kumva hari aho. Ubundi muraziranye. Wenda turaba tuziranye uwari. Ngaba baje. Ndetse ubu baje wa nisanze. Wese ukasa n'umuhondo ndafata uri hakurya. Reba badusize. Mukomere abako. Umva. Kugenda mu tari kudusuka. Kanze ngwe ko kuntu ibintu bigenda gakomera hatayo muko. Nawe dore ngute. Nje kadugiri wumvaga bari kuvuga. Reba ncatangiye ku. Uramazende ku. Reba aha ndi kukwereka niho nzagutemberera. Jewe wakinyagwa we ntibere. Wareba ariko. Shoreka ngufoto. Zimbere ariko. Haza urareba umuntu akora ibyaha ndakura ko naguranshiye. Yarabajaga baririmba ngo buryo ushaka ngaho kugira ngo ibyo biramureba. Nimba barabiririmbaga kera se biracyageze. Umva nyine. Sinje kubyira kanje kadugire wumvaga mama bari kuvuga. Tugende. Wowe kadugire. Nje kadugire. Twese ninde ukumva? Nje nago mubakumva ndimo rero. Umva nyine. Ariko uri kubona ari uko ndusha imbaraga hajya. Nyamba. Tugende nkoreho. Tugende n'urugo. Jana nawe. Birakureba none ubwo rwaye ko cyari kugenda mbega iyo kareba iyo ndakujana. Banyitaga nde? Sinajyanye ushinzwe kurimenya. Oya nyine bakwitaga nje niko kadugire original. Ibyo birakureba genda udugirire iryo hirya Umva nyine. Nako iwanje. Ese ubundi wabaye iki cyamba barakuru. Ozi sinakubwiye ko ndagukora. Ari wowe ubwo wakubwiye ati ninje kadugire. Ibyo birakureba. Original wakagombye guhita uvuga ati Sanda nawe bi. Gumana ubwo budugiri bwawe nyine ndekure. Tugendere. Menya nawe wanciye amazi. Naguciye amazi se bundi wowe. Nje kadugiri wumvaga bari kuvuga ari. Ibyo birakureba jana ubwo budugiri bwawe iyo hirya. Twigendera abantu tubihore. Abakobwa menya hari. Hari deni muri bo wa. Murabiragenda. No si ndakaso. Wewe Nose ubundi ushaka kugira ngo yigende. Ubundi mwari murindiriye. Mwari mutegereje. Banacamuze cyane. Ibyo birakureba birabareba. Nje naje ngutegere nahoze ngutegereje hano. Muze. Uyu ni wesheri wanjye. Reba Ntabwo uyu ni Wesco. Yewe ndekura nigende. Uyu ni wesheri wanjye. Ndekura umubwire. Dore uyu nguyu. Ndekura nimba uyu ari Wesco. Abana banje barakuze. Urakuze turihereza. Ntabwo kutureba. Ndekura Situbera. Umuviye twe dusigaye turihereza. Ndavuze ngo mwicaye hasi. Mwicare hasi mbabwire. Twicare hasi. Mwese. Kwicara ngo ni byose. Nimba mvuye Ndekura nicare nicaye. Mugiye gushyirana. Utamfasha. Nje na sheri wanje tugiye kuba turirira udufoto. Amva imbere. Kwa tundi two muza ewana. Rwane rwareka kungoraho. Mana wabonye ko na papa yaje. Unywa ibiki? Ubundi wakagombye kuvana imibi ibintu akakubona. Urwane rugiraga agasuzuguro. Nabwe ngo mwicare hasi. Mwabiririmbire. Ariko muzere ko natazanye umusheri dusa. Wowe. Winkoraho. Iyo ntabwo kumureba. Bamurebe ndi. Hosha. Ndababaza. Babaze. Ndababaza mwebwe. Baza bino byana byawe. Bibaze. Umva nyine. Kubera iki umuntu abashaka akababura. Ndekura. Kubera iki umuntu abashaka akababura mu rugo nta muntu uriyo inka. Kibwira. Zarumanze. Nta bwatsi, nta mazi, nta ki byose murangaha. Muragaramirije. Mbese wahiraga ngana ngo. Muzese wowe utarabihaye uburere bino byana byawe. Ariko ninde wahiraga ngana ngo nimba twaje gushaka ababebe ushaka. None se mugeze Ntabwo wavuga utankozeho. Tugeze ku icyo mugezeho. Dore ngiye icyo Kadugire vuba. Uvuga utankozeho. Dore urwego nyine. Bwana mana bahagaze icana. Vuga utankozeho. Ye muko. Ntashobora kuvuga utankozeho. Ye muko, weho n'umuhungu wanjye muri muduki. Yewe n'umuhungu wa muzehe. Uyu nimba ari n'umuhungu wawe muhagurutsa n'umujana. Kuko niwe kuko yabyanze hano. Wabigenje si gute? Nabigenjeje gute biki? Kari mwe mwabago mwe musuye murangomeshereza abana. Kandi byadutangiye. Wajana ni muhira imbere yawe. Ibikorwa rata byaje dushaka mu rugo. Namwe mwabishaka. Byari bihari. Ntabwo biri gushaka. Nabwo bwashakaga abahungu. Izinge turaza. Cyangwa uvuze n'abandi. N'abatara. Wamuhanze urabibyira. Wamuhanze yarabaririmbiye ngo izi ncisha rwara. Woburyo umukobwa ubyibusha bari sawa. Mbacurangire. Wamuhanze yarabarimbiye. Ngaba abakobwa bafite ubushuhe. Nakatugiri afite ubushuhe. Izi ncisha rwara zawe mu byanyu ntabwo ndi mwishyamba n'uduhugu. Muri gukirana igifato mbese mwahenereje mwamarire. Hano ni mwishyamba. Ibintu nk'ibyo. Aha ni kunza ko twegeranije. Mba yemwe bako aba bahungu nabanje. Nabo bakobwa nabo bahise baba. Mwumve umwanzuro ngiye ngiye kuba. Aba bana babagomesheje si babahoteye. Igihe babahagarikiye ntacyo mwaganire ntacyo mwagize gute. Mujyane muje mu rugo murakaka. Gikubite bakubite. Mujye mu rugo. Gikubite. Nicanye na kibyosha. Yabyana mabigira kugurere. Mujyane musange nyo. Bimeze nk'ihene. Ubwo rero mwebwe nimwe ngarutseho sinkubise abahungu mugize ngo udukobwa two turananira. Muze ntago ari udukobwa ni abakobwa. Abakobwa ajya ngo ni ibyuki da. Nabundi serata mukaje muraganira n'abana nkabiri ibise abana nta gitekerezo. Iyo abana nta kintu bababwira isi nyine ngo ata icara. Wowe nk'umusaza icara rata tuganire nawe icara baganire. Nawe twaganira duhagaze hano n'ubundi ko nta ntebe zihari. Guhagarara hajya buriya nibyo. Oya abasaza bakunda kwicara. Banza wicare. Mureke twicare. Muze twicare mu gacaca ducoce amagambo. Nese umukobwa akampagaze noneho hejuru. Nicare muze ntaguhanukira wa mungari. Yamaye muda. Nese nawe kumpagaze imbere. Nese bari kuguhagarara imbere ukavuga inyuma ukavuga. Icara rero. Icara nkuhagarare ku mutwe. Icara mbabwire ibyo ndi kubabwira mwebwe. Muticara se? Turicara hese. Aba ni abakobwa. Muri abakobwa nyabo cyangwa ahubwo murimo n'ibigabo. Si wahomboka kuba tubigenda. Batumvaga. Ubu ngubu mbesi umwanya arabizi ngo yasize mu dukobwa mu rugo ngo twakubuye ngo twogeje ngo ibyombo ngo twagize na gute na gute. Njewe muze mawuzi ntago mfite umukobwa umeze nkawe. Ahubwo se wamukura he? Namuhonda nkamucishamo iminyafu myinshi paka yumva. Ayo mahirwe se yo kugira umukobwa umeze nkatwe wayakura mwebwe? Uzi nje nkiri umusore nta nubwo nateretaga umukobwa gusa nkamwe kare. Buyu yambaye impuzu ni impuzu ni impare ni iki? Wabibwirwa n'iki? Mu kiganiro baririmbaga nje nkiri umusore nkiri agasore gato imyaka yanjye 15 8 uzabibaze ubundi uninjye nkana na banyoko. Wahombotse wasadaguritse subunini no gwaye ijambo. Ko wihaye ijambo hano dusanze ni no gwaye ijambo. Umukuru ukibwira. Saza by'iki gihe uri kwihuruzwa uraje umeze nk'imwe. Jewe umukobwa rero sinakubisa abahungu uko bireba. Ni nk'imeti idakwiye nk'urutoki. Sinabakubisa. Angiye kukwirukankana rero. Uri kunyirukankana se? Muzehe Ubu Mawuzi yo butaka mpagazeho ni ubwawe. Muzehe Mawuzi yo ndawakaye njyewe. Muzehe Mawuzi, muzehe Mawuzi, ufite iki se abandi bantu abandi badafite? Wakubitwa n'umugabo utari swe Eh, cyangwa n'umugore utari nyoko. Eh, eh. Hmm? Twaye kera ibisaza bimeze nk'aho ubundi barabikubitaga Ubundi amabuno Bibiliya iravuga bakayesa. Bibiliya iravuga ngo inkoni ikubise ibigoryi Imana iyiha umugisha. Eh, eh. Ko bavuze. Yego. Ibitugu by'abapfapfa, by'abahwere, by'imihirimbiri nkawe. Kuri nyanya to. Zanyera nkubona ugarutse hano mu butaka bwanjye, mu gitari cyanjye muje kwicaramo kahora inyanya. Hanyuma wewe icara ahangaha. Kuri kumwicaza. Icara, ah! Hano kuri kumwicaza ku ngufu. Icara nyine nkubwire ko kitica kikubona ndi mu mikino. Icara, icara, icara. Nta muntu uri hano hafi. Ah, ibyo byose byomuhunganye, byohoshe byagiye. Ufite ubwoba, eh? Akaruta he buriya biriya byose nabyirukankanaga kugira ngo tusigare turi twiganirire. Ntabwo funguka umutima nyine, mbwire nyine. Weho se n'ibishati bibi. Umuhungu wanjye murakundana koko? Uriya ufite ubusatsi wagira Ise mutakundanye ubundi ngo mubanze wagira mumbwire? n'amamera yanitse ku ihema. Wagiye gukunda umuhungu wanjye mubanze kubimbwira. Umva udafite amakosa menshi. Murangije muraje, muturutse iriya hirya, abandi baturutse iyi, abandi baturutse iriya, wagira ngo muje mu nama mbese mugatari mwenyine muricara. Nta bintu mwagize. Uretse ko badutangiriye turi kugenda, hari abo duhagaritse. Nta bintu mwagize buriya. Twagize iki se k'abasaza b'iki gihe batora? Nta byaha mwakoze. Ibihe? Ah. Ha? Hari uburyo Wowe bw'urubyiruko nta cyaha wakoze. Hari uburyo ngo urubyiruko rw'ubu ngubu musigaye muragenda tuduteje mu gashimongo tuza utuntu tw'utubeye, mukagenda muranyogoza. Mwaba Baranyogoza si iyo mvugo kandi nanjye ndanayizi. None ibyo ndi kurya ntabyo. Baranyogoza ku tuntu tuduteja Duteje mugatejuza mukagera gute muka Ibyo sinabizi. Duteze. Baratunyuza. Eh, Baratunyuza. Nyine muratunyuza nyine tubu tuteze nyine kumva. Gutunyuza asa n'ibi. Tunyuza, kunyogoza mbese. Gushoroza, eh. Ibyo byose nibyo mwakoze aha ngaha murabikora bye. None se wowe kumagaze hejuru? Wambwiye ngo nicare. Nanjye nicare. Ngara. Ibyo sinda. Nicare ntanga. Nagiye. Igihe batazi no kuncara. Uragiye? Aho nyine. Ushaka kujya he? Ndataje. Ushaka gutaha se? Ataha wapfuye. Ushaka gupfa se? Ndagiye rero. Ugiye kwa ndahaye. Nta wacu kugira se. Wacu? Ndagiye. Kandi njye ngiye kukujana ahubwo iwanjye. Ukibanira na turiya twana ukaza mu bandi bana mbese. None. Mubwiye se ko mama yananiwe kundeba? Ntabwo yananiwe kukureba ariko weho waramunaniye. Naramunaniye se gute ubona namunaniye ukanjyana mu bantu? Mbese ndakugorora nyine nduko. Urangorora se mama nta muntu afite ku buryo yangorora. Wangoroza iki se adafite? Wangoroza iki? Oya, mwana nkawe basaba kugira ngo umuntu akagoroze urukundo n'umurongo w'ubugwaneza. Ninde se wakubwiye ko mama atangoroza urukundo? Ijambo ry'ubwenge mbese ry'umusaza nyine nkawe. Kunyoroza ni ijambo ry'umusaza nkawe. Oya, oya. Kugorora mbese. Izina ryawe wambwiye ngo bakwita nde? Ariko bo reka nkubwire. Ubu nta kintu wampemba nk'umuntu wirukanye iriya mihirimbiri yose. Iriya mishenzi yose ikagenda. Baguhemba iki? Baguhemba iki? Haguruka nyine nkubwire. Nabone si agakobwa nkawe. Bashaka kana dutama wa mana. Siko? Tama meza, twiso twiza, mbese. Umeze nka kiriya gikobwa ni gukanganya mu kanya. Reka reka. Ntago kibonye, ntago muhuye. Utuboko ni uduhirimbiri, utuguru. Ni utuntu tw'utunyafu, tunyamfaguye turi aho ngaho. Turenge turatambitse nk'utw'agashwiriri wagira ngo do. Ameze nka gutya ngo namuburiye na forumiye. None n'ikindi nta nubwo ari n'iyi nzobe, none ni n'urukara, noneho nkanje ako wowe uri keza. Impamvu ndabyirukanye byose biragenda kugira ngo nsigaye nyine tereko. Njyewe ndagiye. Ahubwo reka nkubwire sha. Atagira n'imbonano nawe hano akaja kundi. Oya, hano nta muntu wakubona. Atagira n'imbonano nawe akaja kundi. Ahubwo reka ngusaba akantu kamwe. Ukize. Ata hari ukuntu bavugaga. Harya izina ryawe ni irihe? Wambwiye ngo witwa Soleil. Soleil mu Gifaransa ni Soleil. Oya, wabivuze nabi. Soleil. Akajambo ni keza. Nabivuze nabi, sinkagushaka. Nzi Igifaransa. Igifaransa.